Niki nigana gahinda kenshi gasaza umutima umusaza kabayije abereke imaso y'imyaka 84 y'amavuko aratabariza umuvandimwe we munyakazi Desire bivugwa ko ngamaze igihe gisaga imyaka 5 afungiranywe mu nzu n'umugore we ndetse akavutswa uburenganzira bwo kuba yahura n'umuryango ngo dore ko bapfusha natabare bagira ubukwe ntabutahe bitewe n'umugore bashakanye witwa Nyiransabimana Ana Maria wafashe icyemezo na kuka cyo kumufungirana mu nzu ngo n'umuryango akawiyama kutagomba kuzajya ubasura twavuze hashize imyaka nk'itanu cyangwa irindwi ariko akaba ari n'ahangaha mu Rwanda tu umuntu wamugaye uko noneho uko kumugara kwanjye ajya mbariza aho ari ubundi yahoze ari I Kigali hanyuma noneho mu gitondo yakumba ko bamujyanye ku gisenyi njyayo ngezeyo noneho ubumwe bwo barankingirana kandi mukurikiyeho iki kumusaba no kugira mubonane nawe musuhuze ariko nubwo mu gitondo maze kuvayo bankingirana ndigarukira noneho mu minsi mike nkomeza kubabiza baza kumbwira ko ari I Kigali hariya ari tukarama harwo igiti cy'inyana za kugerayo nasiyangerayo nanone nayobuje ndahagera nageze rero noneho musanga yicaye imbere y'umuryango inzu yari afunitsemo mu ishyamba ariho ari ameze nk'umuhunzi birambabaza noneho ngeze I Kigali hari abandi babana uko bimeze bagiye kujya bageze mu nzira imodoka yagusha ku giti cy'inyana umwaka warawugize muri bo yitaba Imana ariwe mushiki wanjye bankingirana ariko umugore ubwo rugo noneho ageze mu rugo avuga ati atereke imaso atusire nimero zanjye najya nkugira muri telefone ariko ntukanzire mu rugo ese muvandimwe kuri muramu wanjye kuki rwose ntaza kubusura umuvandimwe cyangwa se namwe mumwohereze kandi ko nzi ko ari muzima kandi kwabuze ukomeze ati ntuzangarukire mu rugo ati inyuma zawe nazisibye ese ni kuva icyo gihe none uko ibi uyu musaza yabidutangarije ubwo twamusangaga mu mudugudu wa Kabasanza mu kagari ka Gihara akaba ari mu murenge wa Runda aho mu majyepfo y'u Rwanda aho yazindutse aje gusaka umuvandimwe we ngo arebe nimba yaba akiriho cyangwa yarapfuye dore ko yari anamuzaniye umwana we w'umukobwa yabyaye hanze w'imyaka 13 yamutanye ngo uyu mwana kuri ubu akaba adafite ubushobozi bwo kuba yakandagira mu ishuri kuko kabayize abereke imaso mu ntege nke atakibashije kumwishyurira ngo yatunguwe n'uko yahageze umukozi wo muri uru rugo agakubitaho urugi agafunga n'inzugi zose ngo batabasha kwinjira muri uru rupangu kuno yo kuva icyo gihe ndi gupereza peje ariko numva ko akiriho muri iyo minsi tugenda dupfuka abantu tugira n'amakwe umugabo noneho hanyuma ntafate kuri telefone telefone nimero bazisigiye gufa ariko noneho njya kongera ndapereza ngo nageze muri iyo nsoko ahitwa mu rugazi nza gupereza numva ko bimukiye hano ari ubona hageze uyu munsi umuntu aranyibara hanyibaye rero none mpageze nkinguye disi abandimwe muri aha ngaha bahamagaye kugira ngo bankingure umukozi arambwira ati ntabahari ese nyabusa wankinguriye ko uri umukobwa ukambabarira ukavuga ko ari umuvandimwe wanjye nkabanje kumusura nkaba mfite n'umwana we turi kumwe hano kugira ngo babonane na se no kugira ngo mubwire n'ibibazo by'umwana mukeka impamvu Ana Maria afungirana umugore umugabo we akaba ari na mukuru wawe babiterwa n'iki nanjye noneho nicyo kimbabaza kuko n'umuntu afunze nk'ingurube dore ko nubwo twahageraga uyu mukozi yaturungurukiye ku gipanga akavuga ko nawe ngo ababayeho nk'umunyururu ngo kuko nyirabuja nawe asiga amufungiranye mu rwego rwo kwirinda ko nta muntu wakandagiza ibirenge bye muri uru rugo bagiye ku kazi basiga bafunze hari umukobwa mu bana nanjye kugerageza kujya hano tubabona babafungirana mu banyururu ngo baba basize bafunze reka tujye n'urugo mva we ni kwa bana niwe banjye aho bagira hose ndabategereza turamukanye nze gutaha kandi n'imifunguro se wambura kuhoragira ngo umugenze ni urufunguzo baba barujyanye
ku ruhande rw'abaturanyi nabo bavuga ko uyu musaza Munyakazi Desire batajya bamuca iryera nka kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko koko abafungiranywe muri uru rugo Amakuru mfite kuva yakwimuka ntabwo nari namubona nari nzi ko habamo umumama gusa umupapa ari kuvuga ntabwo nari namubona Abo muri uyu muryango wa Kabayiza Berekimasi bavuga ko iki kibazo batahwemye kukigaragariza ubuyobozi ngo ariko nabwo bugaterera agati mu ryinyo ngo cyane ko buba bwahawe icyitwa ruswa n'umugore bashakanye witwa Nyiransabimana Anna Marie aha haje kugera umukuru w'uyu mudugudu ndetse na Mutwara Sibo ariko mu ijwi ryuje ubwishongozi n'uburakari buki nabi Kabayiza Berekimasi ngo kubera yuko yahamagaye itangazamakuru aho mu ijwi ryabo bamubwiye bati wihuse cyane kuzana itangazamakuru twe ntacyo twakabaye tugufasha ubakakanya niko guhita bakuramo akabo karenge bapfumyamo bariruka hakwibazwa igihe abaturage bazumvwa cyangwa se bazakemurirwa ikibazo n'abayobozi nk'aba bikakuyobera mu gihe badahwema kuvuga ko umuturage yaba ari ku isonga nyamara kumukemurira ikibazo kikaba ikindi kibazo cy'ingutu turacyagerageza kuvugana n'izindi nzego zitandukanye ziharanira uburenganzira bwa muntu ubwo baragira icyo badutangariza ku cyo bagiye gufasha uyu muryango no kuba bakura mu gisa na gereza Munyakazi Desire afungiwemo tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda Ndindahiro Valens Papi Izo barivuye urabyumva nawe umuntu ukwira ahantu hose none kinangaza nuko ni nyuma y'urugo rw'amutekano neza nikunzuye nawe ntagabona ko ari kibazo nakomeje kwerekaza ati kumungenye zuko nabana bajya ashaka kurwara korera arangije ejo ndarambira ngo nimuvaneho ibibazo ngo ninkomeze ngo yampaye urupapuro ngo ningende ngo ngende n'ahandi ngo bajye kumfasha ngo urumva nta kindi yamfasha umwaka ngurihiritse niyo Mutoni Hadija umuturage utuye mu mudugudu w'amahoro mu kagari ka Rwamara akaba ari mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge yabawe n'umuryango we ndetse n'abacumbitiye batabasha kubona ubwiherero nyuma yuko ngubwo bari bafite ibwaje gusenyuka mu gihe cy'imvura y'ibiza yashaka kongera kubwubaka ushinzwe umutekano ndetse n'umukuru w'umudugudu bakamubera ibamba ngo kuko yaragiye kubaka akababuza kuzenguruka inzu inyuma y'inzu zabo ibyo afata nk'akarenga nari gukorerwa dore ko kuri ubu ukigera hano uhita wakirwa n'urusazi n'umunuko ndengakamere kuko kino cyobo cy'ubwiherero kitigeze kinapfundikirwa yemwe n'andi miti ishyirwamo bivuze ko agize n'umwana ukini ruhande rw'iki cyobo yakirundu mukiramo akaba yatakariza ubuzima cyangwa se undi muturage uwo ari we wese ikibazo kimpangayikishije ni umusarani mfite umusarani ku ruhande rw'umuturanyi n'umutekano wo mu mudugudu iwacu nagize ikibazo cy'imvura umwaka washize imvura iragwa umusarani beto igwamo urukuta rwikubitaho kubera imvura betirago imaze kugwamo nanirwa kwitwikira kubera yuko hari mu gihe cy'imvura cyinshi mfata imbaho nshyiraho n'amabati ndayitwikira mu rwego rwo kwifasha kugira ngo imvura neramo keshize nzawukore neza umuntu yari umwaka ushize noneho ngiye kuwubaka umuturanyi aravuga ngo ni mu butaka bwe ngo simpubake niyambaza umukuru w'umudugudu n'abaturanyi abo twaturanye kuva kera n'abo duturanye ubu ngubu akomeza kumbwira yuko ngo atatuma nkubaka ngo kugira ngo musigire inzira yo gutambukamo mpamagarije kuri kwa kagari arazi ikibazo arakireba amaze kukireba aravuga ngo dupimishe ngo GPS tumaze gupimisha GPS umugabo niwe wapimishije imwereka aho twapfaga hatumaga ambuza kubaka nyuma rero byaje kugera igihe GPS imwereka ko aho twapfaga n'ubundi nta kibazo gihari umukuru w'umudugudu azana indi GPS ya kabiri imwereka yuko ngo noneho ikibazo gihari ngo ahubwo ngo igende ikagera mu nzu iyo nzu niyo muri 80 ndavuga none sinzi uko ari muri 80 ko waje kubaka hano uhadusanga yabibaye yayo gute kandi waransanze mba hano n'ubwiherero warabuhasanze ubwo rero umudugudu nkaho yadufashije kugira ngo ikibazo gikemuke ahubwo akanyibisha ko aho hantu ni ntasigira umutekano ngo batazatuma n'uwakawezi ngira ngo ni ibintu byo kwivugira gusa kuko numvaga nta kintu cyatuma ntubakawezi
byarangira executive ampaye urwandiko urunguru ambira yuko ngo ngomba kujya gukosoza makuru ari mu butaka ngo nkabana kuba ku musarani ngo mugenda nayo kosoza ngo musarani sinzawubake nkomeza kugenda mwereka yuko ubwo butaka ari ubwanjye ntiyabyumva ariko dukizwa n'abaturage bamwumvisha ko ubwo butaka atarubwe nawe ubwaza kwemera yuko ubwo butaka atarubwe ariko ngomba kubaka aho we antegetse ndambwa ntuje ntacyo najya kubaka umufundi bakamukuraho najya kubaka umufundi bakamukuraho none ubu ngubu se mwiherera gute ni ikibazo nyine tujya kubaturanye kora ko dutinya ko kwiherera kuko ugiye kwiherera ruguru hariya wose nyuma hariya fosi isaziza dutera izuba rivuye urabyumva nawe umuntu ukwira ahantu hose usibye izimpungenge zigaragazwa na niyo Mutoni Hadija bigarukwaho n'abaturanyi be aho bavuga ko ibara karengane ndenga kamera ndetse no kuvutwa uburenganzira n'ubuyobozi bwa kabaye bukureberera gara turabibona twese umuntu wese arabibona iteye ubwoba aho ubona bikwiye ko umuturage aba hadafite ubwiherero ntago bishoboka kandi hariya niwe niwe kuva nakiraho si turabizi ibi byatumye tujya kureba umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ka Rwampara Bwana Karimanda yambaje Auguste mu ijwi rye avuga ko kino kibazo akizi ngari kumva uko byakagombye gukemuka ikibazo cya Hadija turakizi twanagerageje kugikemura ni ikibazo ariko icyo tugejejeho ni ikibazo cy'imbi bafitanye na uwitwa Hussein twaragikemuye tubasaba ko byibuze bakwifashisha abahanga mu byo gupima ubutaka noneho buri umwe wese bakamwereka imbibi ziwe nyuma bakagikemura ariko ikijyanye na force y'abafite twamugira inama y'uko yagana urwego rw'umurenge rukamuha icyangombwa cyo kuyitunganya akayubakira neza ku buryo bitateza ikibazo icyo tubikoraho nta kindi nuko tubwira Hadija akegera urwego rutanga ibyangombwa yegera umurenge bamufashe bamuhe icyangombwa cyo kuyitunganya nta kibazo cyaba kirimo kubivugwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Rwampara biterwa utwatsi na niyo Mutoni Hadija ngo kubera yuko ushinzwe ubutaka cyangwa se kuba yamuhe icyangombwa ku rwego rw'umurenge ngo mva icyo yamusubije ubwo yamuganaga ariko kuko nanjye nari mfite ikibazo cy'umusarani nagiye ku karere mbibwiye wari urimo kwakira abantu mu kibunoza muri gahunda y'ubutaka arambwira ngo ninjye ku murenge nageze ku murenge wa Nyarugenge mpasanga engineer bita Shyaka akorera akarere ka Nyarugenge ariko yaje ngo gufasha umurenge kuko nta mukozi bafite arambwira ati noneho icyo kibazo niba ubwiherero bwari buhasanzwe ntabwo bavuga ngo barafotoye ngo ubwiherero babukuramo cyangwa se ngo intuza iragabanya kakereka niba irimo kurekarama yuko ubwo butaka koko atari ubwawe ndambwira nti n'ubwanjye arambwira ati si babugukuye nk'ubundi babushyira kuri indi ndambwira nti simbizi ndambwira ati noneho ikibazo ni ubutaka cyangwa ikibazo ni imbi ndambwira nti ikibazo ni imbi arambwira ngo genda ujye mu nteko rusange y'abaturage ubigire executive abaturage baze bagufashe n'abaturanyi noneho bagukiranure n'uwo mugabo ubwo ubuyobozi bw'umurenge wa Nyarugenge cyangwa se urundi rwego ruragira icyo rutangaza kuri iki kibazo nimba bazafata umwanzuro yuko uyu muryango n'abaturanyi bawo bazakomeza kwibanira n'umunuko cyangwa se bakaba bahabwa uburenganzira bwo kubaka ubundi bwiherero dore ko nta n'ubufasha bakeneye tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya chata BTM TV mu kagari ka Rwampara mu murenge wa Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.